Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Imana ishimwe tugeze mu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana umwanya tumenyereye umwanya dukunda umwanya udufasha ntabwo turi butinde gusa ikimana ishaka kuvuga burya iba yagiteguye ntabwo ijambo ry'Imana rimanukira ubusa haba hari impamvu kandi abafite ugutwi nyine kumva barumva bakagira ibyo bakuramo reka dusenge mbere yo gusoma ijambo ry'Imana Imana yampaye Mana turagushimye ku bw'umwanya mwiza tugejemo kumva ijambo ryawe. Uyu ni umwanya dukunda n'umwanya twubaha n'umwanya ukomeye. Ijambo ryawe ryabayeho tutarabaho umwami, ryayoboye abatubanjirije. Abaryumviye bakarigenderamo babayeho amahoro, abarikenesheje bagiye bahura n'ibibazo. Uduhe umwami kumvira ijambo ryawe, uduhe kugendera muri iryo mwami Imana yacu kugira ngo tubashe gukora ubushake bwawe. Nciye bugufi rero ngiye ugiye kuvuga ijambo ryawe umwami, ntabari nge ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru. Ngwino uduhe imitima iciye bugufi imitima yumva kandi kumvira imitima ikubahisha muri byose yose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen ijambo ry'Imana naho uyu munsi turarisoma mu kuva igice cya mbere kutureba ku murongo wa 15 tugeze ku murongo wa 22 dutega amatwi twumve izi nkuru zo muri Bibiliya mu by'ukuri n'ibintu byabayeho n'ibintu biba byarabayeho kandi iyo tubisomye nk'uko biratwigisha tukumva amateka y'ubwoko bw'Imana bw'Abayisiraheli uburyo bwabayeho n'ibyo banyuzemo biduha n'umurongo mwiza wo kugira ngo natwe tubashe kugenda nk'uko Imana ishaka kubera ko natwe twaratoranijwe abize Yesu umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu natwe turabisere mu buryo bw'umwuka turi abana b'Imana tuyoborwa n'Imana niyo mpamvu tugomba kuyoborwa n'ijambo ry'Imana tukaryumvira umutwe w'amagambo haranditse ngo ababyaza bategekwa ngo guhotora abana abahungu bavuka hariho ababyaza abaheburayokazi umwe yitwa Shifura undi yitwa Puwa Umwami wa Egiputa arababwira ati nimubyaza abaheburayo kazi mukabona bicaye ku ntebe babyariraho nihavuka umuhungu mujye umuhotora ariko nawe umukobwa abeho maze abo babyaza bubaha Imana ntibakora ibyo bategetswe n'umwami wa Egiputa ahubwo bareka abahungu babaho umwami wa Egiputa ahamagaza abo babyaza arababaza ati Niki cyatumye mukora mutyo mukareka abahungu bakabaho ababyaza basubiza farao bati nuko abaheburayo kazi batamera nk'abanyegiputa kazi kuko ari abanyambaraga bakabyara umubyaza atarabageraho imana igirira neza ubabyaza ubwo bwoko uragwira burakomerera cyane kandi kuko abo babyaza ubashye imana ibaha urubyaro babimiryango farao ategeka abantu be bose ati umuhungu uzajya uvuka wese mujye mumujugunya mu ruzi umukobwa uzavuka wese mujye mumureka beho ni inkuru mu by'ukuri navuga ko ibabashe murabizi ko abayisiraheli bari muri Egiputa uburyo bagiyeyo na amateka maremare murayazi uburyo habanje Yosefu yagurishijwe nyuma bene se bakazamusangayo kubera inzara akabakira neza akanabababarira nyuma akabaha aho kuba bakabaho neza bakagira umugisha bagakomera icyo gihe farao wari uriho rwose yari abatonesheje kubera ko Yosefu yakoze iby'ubutwari akora ibintu byiza bituma ashimwa nyuma rero ngo haza kwima undi mwami haza kwima undi farao noneho azatabakunda azabatinya kubera ko yabonaga bamaze kugira imbaraga bamaze gukomera hari abantu ubona bafite gahunda bafite organization bameze neza haza farao wundi rero aravuga ati
habaye uburangare abantu bagomba gucogozwa kimwe cyo tugomba kubabuza kubaho tugomba kubabuza kororoka tugomba kubabikinagaza tukabavuna nibwo nyine hadutse kubagirira nabi kubakoresha imirimo y'uburetwa kubababaza kubahemukira urumva kuvuga ngo abana bahungu bavuka bicwe ni ibintu bibabaje ni ibintu biteye agahinda kubyumva no mu matwi urumva ko ari ibintu bibabaje ariko Imana ni nziza ubwambi w'Imana ni mwiza bwoko bw'Imana bwari bwaratoranijwe ijisho ry'Imana ryari ribariho Imana ishimwe ijisho ry'Imana rikuriho iyo umugambi w'Imana ukuriho naho waca mu bikomeye naho waca mu bigoranye ariko umugambi w'Imana ntaguhinduka ku buzima bwawe Imana ishimwe nuko Farawo rero ngo yegera ababyaza yirengagiza ko bari abaheburayokazi nabo ntabwo hari yabimenye ntabwo yabimenye aragenda arababwira ati rero umuheburayokazi wese uzajya ajya kubyara abyara umuhungu umukuraho abyara umukobwa umureka beho ariko abaheburayokazi abo babyaza batinya Imana aho gutinya Farawo batinya Imana aha hantu mubere data aho gutinya itegeko ry'umwami Farawo batinya Imana yo mu ijuru aho niho ruzingiye icyo nicyo tugomba guha agaciro gutinya Imana yo mu ijuru kuruta gutinya abakomeye aho muhumve iyo niyo message y'uyu munsi urebye gutinya Imana kubaha amategeko y'Imana kubahiriza ibyo Imana ivuga kubahiriza ijambo ry'Imana gutinya Imana kuruta gutinya abantu reka mvuga abantu ntanubwo ari ngombwa umwami ntanubwo ari ngombwa abategetsi umuntu uwo ari we wese yagutinyisha umuntu uwo ari we wese yakoshya umuntu uwo ari we wese yagushuka akakuroha ubwo rero gutinya abantu ahubwo mutinya Imana Abaheburayokazi rero bababyaza baravuga mu mitima yabo ati reka da ntabwo icyo Farawo avuze tuzagikora gategeka kwica kwica abana b'abahunguya nabyo tuzakora bareka abana babaho Farawo abimenye biramurakaza arabahamagara ati bite byanyu ibyo nababwiye gukora kuki mutabikora kuki mudakora ibyo nabategetse bimeze bite abaheburayokazi rero Imana ibaha ubwenge bamusubiza neza baramubwira bati bose pe uraturenganya twebwe duhari nyine nk'ababyaza ariko abaheburayokazi ntabwo basanzwe n'abanyembaraga bafite ubutwari cyane ntabwo ari nk'abanyegiputa kazi abantu hanejeje abaheburayokazi n'abanyembaraga ntabwo basanzwe ntabwo ari nk'abanyegiputa kazi bo nta nubwo twirwa tunabageraho babyara mbere yuko n'ababyaza babageraho haleluya ahantu ndahakunda cyane babyara mbere yuko n'ababyaza babageraho ubwo rero abana nyine baba bavutse gukora kw'Imana Imana ibaha ubwenge bwo gusubiza umwami Farawo urumva ntabwo bavuze ngo umva rero mwami ntabwo rwose twari kumvira itegeko ryawe yari guhita bahitana ariko Imana yabahaye ubwenge bwo kumusubiza kandi abura icyo avuga Imana ijye iduha ubwenge bene data abaheburayokazi babyara mbere nubwo baba bageze hano kwa muganga ariko igihe cyo kugira ngo bajye ku ntebe y'ababyaza mu gitanda cy'aho babyarira already baba babyashye Farawo yari gukora iki ariko kubera ko Satani atajya ahwema ntacika intege ahubwo ati noneho niba bazajya bavuka mu ubwo buryo ikizakurikiraho ni ukubwo kujya bajya kubajugunya mu buzi umva ubugome bwa Satani
ibyo ababyaza biranze ashatse uwundi buryo. Satani nuko ajya amera, iyo kimwe cyanze ashaka ikindi, kimwe cyaba agashaka ikindi. Ariko bene data, bisaba ngo natwe abakristo, natwe abakijijwe, ntabwo natwe tugomba gucogora dore ahantu bipfira. Satani we ntajya acogora, ahora ashaka. Rero abakristo mu gihe cya none usanga bagenda bacogora cyangwa se bagahugira mu bindi cyangwa bakajya mu bindi byose, kandi Satani we buriye ahora ashaka ubundi buryo andi mayeri. Ni byiza ko dusenga ubudasiba kugira ngo tutahure amayeri ya Satani, kugira ngo tumutsinde dukoresheje izina rya Yesu, kubera ko izina rya Yesu ritsinda Satani. Imana idufashe cyane, Imana itugirire neza. Ariko nubwo nyine Farawo yafashe ingamba zikomeye, agafata ingamba mbi n'ibyo byose, ntabwo byabujije Abayisiraheli kubaho, ntabwo byabujije gukomera, ntabwo byabujije gutabarwa. Imana ishimwe. Tugume mu Mana, dukomeze tuyiringire uko byamera kose, ubutabazi burahari. Imana ibahe umugisha bene data. Iyi niyo message y'uyu munsi, kumvira Imana kuruta kumvira abantu. Ikindi tugume mu Mana, iratabara. Imana ibahe umugisha. Reka dusenge. Mana turagushimye ku bw'ijambo ryawe ryiza. Iyi ni ijambo rikomeye cyane ritwibukije ko tugomba kukumvira Mana kuruta uko twakumvira abantu, kubera ko uri Imana itabara. Urakoze rero bene data, wumva ijambo ry'Imana ribafashe, n'abazaryumva nabo mu mwami rizubaka imitima yabo. Reka twese dukomeze twubakike ijambo rye, rikomeze gutwungura ubwenge, rikomeze kuduteza indi ntambwe mwami, kugira ngo tubashe kubaho ubuzima kunezeza. Urakoze Mana yacu, ngaho komeza kubahwa n'amahanga yose. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na sima.